Mubaze ikindi se. Bonjour. Oh my God. Mu Kinyarwanda, je m'appelle. Rwose nta mpinduka. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Bamwishyura amafaranga menshi utukane. Uko byatangiye. Turacyagiye kwigara. Ese ushaka ko tuzabe nkandagira? Sha tubyihorere byose. Nose ubu reka nkubwire, igihe twigiye tuzaba ba meya, ba gitifu, ubundi turiga ngo tuzabe perezida. Akeri, reka nguhe urugero nk'ubu bene Imana ko yarangije za kaminuza, ubu si umushomeri nk'abandi se? Yabuze n'uwacukurira amatuwarete. None se kuba uzi gusoma ni ngombwa kuva mu ishuri? Ariko noneho byihorere, muri ino minsi wagira ngo ni nk'Imana yangiriye mu bintu. Urazi muri ino minsi Ibyongereza, Ibifaransa, ndikubizibuza, wagira ngo sinzi nimba ariyo mu ijuru yambonekeye, nanjye sinzi. Use nkubajije akantu mu Gifaransa wakansubiza? Cyane rwose, utwo ni utuntu turi none. Aha genda wagema, ubu usize iki wewe? Ariko wambwa we, ubundi ejo bundi ntabwo bagombaga kugufatira ikaramu bakagushyira mu ntoki nta nayo uzi kwandika. Ego bwenge we, wowe urabizi. Umva we, nta n'ikintu wigeze, ariko winere. Karamajoro. Ah. Justin. Yakire sharanaje. Wisubiye hose noneho ra. Mu biki? Mu kwiga usigaye uba wakangahe none? Mu wa mbere. Wose uba wakangaye. Wabaye wa mbere, soye twigana yerekezaga ishuri ra. Wari urimo anyiyemeraho ngo Icyongereza ngo arakizi, Igifaransa ngo azi kuzidimuza ibyo se. Uzi ko nsekeje wa musore we, barabizi ngo mumaze akantu ko mu Cyongereza wumva. Aha, FM ni iki? FM. FM. Wa muntu bavuga ngo asigaye aba uwa mbere. Sha koko ntago we wahinduka, byagutwara nk'imyaka 100. Wenda kuzerega kuva kera. Bwanambaza ikindi arebe ko icyo ntakimusubiza ni uko umfatiranye nako. Ubundi iyo ureka nkabanza nkatekereza neza nari kukigusubiza. Ngo mbaze ikindi mu Gifaransa. Mubaze ikindi se. Bonjour. Njye ni bonjour mu Kinyarwanda, je m'appelle. Rwose nta mpinduka. Ubu ngubu dushatse twamuvuga no mu Cyongereza uburyo bamwishyura amafaranga menshi. Utukane. 100,000. Utuka ndetse njye nta undusha Icyongereza. Aha Eric tumwemeze ariko. Uyu muntu winera afite imyaka 20 niwe wanuka mu Cyongereza bikananira kubisobanukirwa. Eri nawe ushobora kuba wamufatiranye, ngo nawe reka tukubaze akabazo twumve. Kuba ninjye umubaza. Eri, nukinsubiza sha ndahita nemera. Eri, noneho ibyo wigize misikiyopingi ni iki? Wese urayizi. Ntakimenya se? None se nkubajije ibintu ntazi? Ok, ngenda byemera, ntacyo nzi. Ngaho wowe kinsubiza. None se izo nzira uri kunyuzamo, ngewe ko ntabyo nigeze nkubaza, ibyo bintu byose we kutigeze ubimbaza iyo binzanyemo, we nsubiza ikibazo nkubaza. Cyakubwira yuko no mu ndimi zose icyo kibazo nta n'ikibazo. Tubaze Fiyake. Fiyake, wowe si ukizi? Sha nababeshye, nanjye igihe nigiye murabizi uko ngeze mu wa gatanu. Iryo jambo ni ubwa mbere ryumvishe, ni Igishinwa se, ni Ikigande? Sha nanjye sinababeshye. Icyongereza. Ah, bisobanuye se? Ako njyewe naba nose ngiye ko mwaherekare. Ngo ni musoki. Misikiyopingi kandi. Cya ni stupid. Ntabwo tica yabidutukaga. Ah, sha ibuka neza yadutukaga stupid. Ahubwo wowe wumvaga harya ngo ni musoki. Nitahere mwese byanabananiye. Muri mu ishuri cyasohokaga bwa mbere ariko cyahindutse we. Akosa k'intera nako karyana.